Santo ndabona iminete yose y'i Kigali ari wowe yimariye dore ko abandi bavuga ko corona yabasize heru nta n'amagi baheruka kubona shawuse ubona gerageza kureba ko naziba icyuho uzi ko imibare yabitangwa na Minagri yabitangwa na NAEB biragaragaza yuko ibijyanye n'ubworozi rwose isoko rikomoka ku by'ubworozi ryahungabanye mu buryo bukomeye cyane muri ibi bihe bya covid. Nk'urugero kubijyanye n'ubucuruzi bw'amagi bwarahungabanye cyane mu kigera kuri hejuru ya 14%. Urabona ko mu Rwanda ntabwo isoko ry'amagi ryari tukavuga ko riri hejuru cyane kuko abanyarwanda ntabwo barakangurirwa cyane kurya amagi uko bikwiriye. Ayambukaga menshi yajyaga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kimwe n'inyama yaba iz'inka ndetse n'iz'ingurube. Byose rero kubera iki kibazo nubwo ibicuruzwa bigenda ariko biragenda harimo n'abandi bagifite ubwoba bivuga ngo habayeho guhungabana cyane. Nk'urugero birimo biragaragara yuko turebye nko ku nyama muri rusange inka zijyanwa ku mabagiro zaragabanutse cyane ku gipimo kiri hejuru ya 74%. Amakusanyirizo y'amata agera kuri 22 yarafunzwe ugereranyije n'amakusanyirizo 132 ari mu gihugu hose. Bivuga ngo ikintu kijyanye n'ubworozi n'ibikomoka ku bworozi cyahuye n'ingaruka zikomeye cyane. Bivuga rero ngo yaba byashobokaga abanyarwanda bakitabira byibura gukoresha inama z'abahanga bababwira ko byibura umuntu agomba kurya amagi 3 buri cyumweru atari munsi ya 3. Urumva ko ufashe miliyoni zigera kuri 12 z'abanyarwanda buri munyarwanda agerageje gufata amagi 3 buri cyumweru. Urumva ko abakora ibijyanye n'ubworozi bw'inkoko z'amagi ntago bahura n'ikibazo kijyanye n'isoko cyane cyane kugeza uyu munsi kuko hari n'abavuga yuko bafite amagi menshi cyane babuze aho bagurisha. Ndatekereza ko rero ntanze urugero nkanjye jya kuri iyo mireti urimo kuvuga ntago ari bya bindi bavuga ngo imireti yangiza ubwonko ahubwo umureti utunganya ubwonko. Igira itogosheje umureti kurya neza byanafasha n'igihugu kurwanya imirire mibi yasaga naho kiri ku mubare wo hejuru ugereranyije nuko byagomba kurangira na gahunda z'ikinyagihumbi.